mfite umupapa witwaga Nzabandora yavaga mu kabari agatahaje kubyuka yavaga mu rugo asize maganane unayandi afite basigaranye itike ayi mama Nzabandora Nzabandora akazi kakavurumwe tukagasaza ngo nitadeyo uretse nkwereke Kabonye ariko Florence urarebe papa hari umusore ku makemno minsi bita Kevin urandebera uriya musazara umuntu unyura ku muntu atamuvugishije ugize ngo iki gira uti Muzehe Kevin niko tatu harabura iki munyishura amafaranga yanjye uragira ngo uzabemere mu buyobozi ariko ni ikimfa nabakavukire nk'abo ubu kuko uracyanyita Tadeyo nakubwiye ko nitwa Kevin ariko gufata iryo zina mu mutwe Kevin byarakunaniye yego ndabizi ko utigeze wiga nibura ngo wige n'ibihekane ariko gufata mu mutwe Kevin wumva hari igihekane kirimo iryo ri ntazi ryawe se ngo ni izina rimba ari iki iryo zina se ndarimenya ngo ninyishura amafaranga yanjye wariye ndarimenya cyakora uzanyishura ku neza ariko wakumva uvuga ayo magambo gasaza yubusa gusa gasaje kanduranya gusa wakumva uvuga ayo magambo yagira ngo abagore bacu yenda hari ntibangana gusa hari icyo nkurusha nkora siporo wowe ugiye gusazira ubusa uzasaza kandi njyewe nkiri umusore none se uragira ngo usaze birenzaho sazira ubusa birambabaje ariko birambabaje cyakora umva uzanyishura urumva nkwishyura iki uzanyishura ku neza cyangwa unyishura ku naba ariko uzanyishura amafaranga yanjye birambabaje urumva tugenda ntayo nzaguha ufasha ntutanyishura ntayo nzaguha tugenda kofe bugisambo gusa imbwa y'urudarubi rumeze nka baraderi bakora siporo umva sha uretse ntabwo nzaba ndi mugabo ntutanyishura Niko uvuye mama mvuye ku kabari ryane ndi gufasha papa nibwo nyawe Caca kabimbeshye ngewe ubwanjye navuganye na so ambwira yuko wazamutse kare cyane mama nyine tambuka ngaho ugenda ufata ibyo kurya ujye ariko iso naza umenye neza kuri uyu munsi usubiriremo neza aho watinze genda ufate ibyo uryaho ngaho iso naza uraza kubimusobanurira neza uriya noneho yabaye iki umva rero hako kugenda ubanza umwarurire gira vuba mwana we Upanguzanira ibiryo nta biryo byanyu ushaka sobaye iki mva hejuru sanga nyoko mu gikari arabeshya ariko
Clementine ko nahikoreje hano kare nyoka akaba yambwiye ko watinze kugera hano wanyuze he vuga se so mbaza uyu mukobwa wawe ugiye kumwicarana mukicarana ukamugira inama. Iyi myaka afite irantera ubwoba. Mama urambeshya. cecekaho abantu ntibakavuga ngo nawe uvuge umaze kwigira agakumi maze kwigira iki umva nzongera kukohereza hano cyangwa se kugira ngo utume ukagenda ugatinda uzambona wumvise nawe ntabwo wicaye ngo umuganirize ndamuganiriza narumiye rwose ahubwo uze kungira akaravumba ndumva ndakagushakira reka nze nkugaburire mugabo nkunda. Mama, Mukomere. uje kwandikira? Mama yarakuntumyeho. Kwaritse kwikopesha? Oya yarampaye amafaranga nakuzaniye. Urakoze. Umushimire mubwire ngo warakoze umuntu mwiza. Ariko mubwire adi azashake yitonze azande nta kibazo. Ubwo nta kibazo ndamubwira. Sawa. Ni byiza. Hari ibindi kumva nibyo? Kundana na papa. Ibyo se kandi wabikuye he? Ubona ryamara arahamagara izina ryawe. Ibyo ujye ni ibiro twasize. Uzagenda umubaze neza. Se myitwaro ya ninde yakwigishije? Kana nkawe. Urabura guhindura so? Turi kuza kimbwa ngo bimfashe. Sawa ntabwo uzatinda kubona ko wibeshye. Ibyo byaramuhagakije ugiye kumbwira rero. Nta kindi. Reka nkore ko ugenda. Utuzabona. Uwimana Karame. ariko uri mu biki niko nta mazi ahari ngo nikarabire ko nshaka kuzamuka ruguru mu gasantere. Yewe nta mazi ahari ariko rero wakwihanganye rwose mu kana gato nkabanza nkarangiza ibi ngibi nkaza nkayaguha. Ubundi muhawari Muhawe nari mutumye ariko mu kanya gato arabageza aha rwose arabaje. nyumvira korera imbere ndashaka ayo mazi nikarabire nzamuka. Yego irabwamba urusaza mani asanga ko aho namubwiye kawa zanjye ziraranye ndebe ku sizoni nzagemura uriya mugore w'Imana akirirwa ari muri daya biravura isizoni nigera nzagemura iki yirirwa agaramye mu rugo hari Prince komera ariko reka nkubaze ikive wampagarikaga hano wabonaga ndi icyapa ndi
ariko prince mukagira wakane ariko uwimana ntago umunsi erega prince jya wishyira hanjye cyangwa nawe uzagera hanjye jya umenya ko ndi umugabo utunze urugo mfite umugore umugore agira uti babiri ari ne uramushyira he ako nizere ko uje uyazanye amafaranga angahe ese wibagiwe ibyo twaraye tuvuganye ariko ni n'ikibazo ariko umuntu w'umugabo ahamagara undi kuri iriya saha saa 10 si ubwo wari uzi ko narayirondo ndi inkera gutabara nawe ntugakabye ahubwo nyibwire wamenye ibya rugaravu rugaravu wo kwa mboneza aje avuye i Kigali twarakubita urumva buriya ngo baramufunguye ahita ajya kuba kwa mushikiwe urumva ariko ameze neza ntiwagira ngo ni rugaravu mwasyaga imyumbati kwa Simiyoni ameze neza ikibazo ni icyo kuba kwa mushikiwe sobwa so umugayo ubwo naho nzajya kuba kwa mushiki wawe ujye umutekera umufuri woza isahani ya muramu wawe ariko izina ni ryo muntu ni rugaravu koko niko arasate se sha yaritukuje ntabwo mvuga iby'umubiri yewe ndavuga ipantaro afite ipantaro agurisha agurisha ibihumbi 5 sha kugira ngo hari ikintu nsigaranye ese amafaranga wari ufite ejo bundi wayashyize ariko nawe umuntu tubana umunsi ku wundi ntabwo uherutse kubona Aline ukuntu asa ko yabaye urwererane ese kiriya cyangwa ahagaze yamva ni wowe buriya arankokora uriya musatsi ariya majipo ziriya nkweto ariko nanjye sinatahiye aho ntabwo natahiye aho ahubwo uzi n'ikindi Kigali njye nawe Kigali umutindaro utarya koko niko uraba utararengana Nyabarongo none ngo ushaka kujyana Aline Kigali kumbona wabyibagiwe wanyibagiwe ariko uran Kevin enda chana tugende Kigali yose ndayizi chaha Kigali yose ndayizi Nyarugenge mu medina kuri 40 aho nasa niko muhawe ariko se kugeza amasaha uracyaryamye iki koko Mundu agira ngo nkore kiko nta kintu cyo guteka cyari gihari. Mva mbese. Ikintu cyo guteka. Ubu nukuvuga ngo wabuze ikintu wakora rero nta miri bihari. Ndase ifata iki giceri ugende ujye kuzana amazi. Nanjye ngiye guhaha ipfiriya ku muhanda. Aya mafaranga yo ko n'igice kirasa kiri muri iyi. Umva mbese. Ibaza ryawe ntukajye umbaza ibintu byinshi. Ayo mukobwa ngana se. Muraho neza. Anahera. Yewe nari nje kubasura. Usibye ko nsanze ugiye. Yego ndabatunguye ariko sinakurenganya. Oya nta gutungurana iwanyu. Oya nta gutungurana iwanyu. Ahubwo usanze ngiye mu kazi. Ariko usanze ikindi gihe twabipanze. Yego. Dore ko mu kazi mbanase nafunze. Nta muntu mbanasize. Ngaho sawa rero. Ngaho murabe. Genda mumena biriho na mwene wanyu arahari. Ngaho muhahe muronke. Naho basuhuze kandi. Yego. Genda uw'Imana uri umugore witonda. Niko ahuye ugahorana yari yavoma ngo ni Tadeyo. Sha.
muraho yego Wima karame ni wewe ni njyewe muraho ni amahoro yego yego komanda mwewe nimutambuke murakoze karibu naje nsitara imoso ngira ngo sindi buhagusange ntabwo rwose ariko Imana ishimwe imoso yanjye rero nayisitaye ubu nibyo nyine ndahari ni amahoro ukuri kw'Imana ni amahoro rero rwose nuko nawe ubundi se wowe ukagira Imana we Oh! Ni wowe! Sarigo! Sanigo ho! Ngiro nzamure hano kazi. Niko! Uzi ko wabyushe wajya kuri kano kumisara. Uzi ko washaje? Dore wazanye n'ibyanwa none uzi ko mweruka udafite ubwanwa. Neza kabisa. Amakuru y'iminsi se? Ewa na makuru ni meza. Shana hatwe turashima Imana inaha nyine. Ndabona unameze neza. Cyameze neza nyine. Nese kutari kwishuri. Cya kwishuri nyine cyaranze nyine ababyeyi babura amafaranga nsigaye nicariye mu rugo nari nsoje ariko inaha Sarigoma yabaye Sarigoma ko hazi ngo Sarigoma yarize bose nabafashe imitima. Aryo ntiwari ugeze nko mu wa gatanu. Shana nari nsoje ahubwo nyine nuko babuze amafaranga nyine mba nicariye. Shaho nyine nanjye nari manutse ngiye kwa mugabo ngo ndebe yuko yama agacupa kamwe yari yakanyemereye ngiye guhita nkakubita nyine nta. Tugende se nanjye umeneremo kamwe. Naba nkubeshye nuko nyine mugabo yari inyemereye. Yamara ushatse wangurira kamwe donako. Oya ahubwo we nguriza dore wari umaze n'iminsi utarina. Cyase nkuguriza ntuzi byambayeho. Ewa nanjye inaha muri nakakagabo kagasaza ngo ni Kevin. Nakakagabo kagatinji bita ngo ni kanyota ewana baranyiba barancucura kabisa. Bahanyibye udukoresho two mu rugo imyenda ewana hanagendamo na sheke y'ibihumbi 100. Ibihumbi 100 byose? Kabisa. Ese ko kanyota nyine twana mu buri irengero dore bahora bamubaza mu muganda ubanza yamvura yaramujyanye muri Nyabarongo. Ewana narabimenye ejo nagiye kumureba ndi kumwe na Ntuza na wa mugabo hajya kakandi bafunguye ejo bundi Rugaravu. Rugaravu. Ndi kumwe na Rugaravu ewana ariko iyo tumufata twari bumuce mu kabiri cyangane kabisa. Ewana nta kibazo ariko kabisa. Reka ngere kwa mugabo nyine ndebe yuko iryo vide ryanjye ari buri impereza ubwo turi kumwe. Sawa naribi nanjye nshobora kugusangayo. Bandi bana kabisa. Barameze neza nanjye ngo ndi guhobagira mu bagore b'i Kigali. Dore ukuntu yambaye neza. Zangire nanjye ni ngeze yize nkunigere mu kabari. Ubundi ruzakima. Ko bikaze nuko rero ngayo nguko rwose ubwo urumva rero ko nta kuntu rero nagira icyo nguhishe uko byumvise ko muvandimwe wanjye ariko rero hari n'ibindi byanshoboye uko mbigenza niba hari uko wandusha mu ncamake none se ugira ngo njyewe sinsigaranyemo bikeya ariko mfite uturayi hariya ntabwo ukagenda ugatekera muhawe yego aho kugira ngo aburare nakuri ko Imana urabukoze neza rwose ni ukwihangana ubukene buri hose mwana wa mama bakabyara wenda bizi rwose reka ngende ntukuzanire yego ize neza.
Uko ndatukuzaniye shenge. Uzanye akantu? Kaka. Kezana. Shiremo. Tekere muhawe. Kuko Imana urakoze pe. Urakoze rwose. Dusukemo. Yego yewe. Maze rero Yego. urakoze pe. Ndagushimiye pe. Urakoze gushima. Mbese ngeza ku irembo. Yego. Zana ngo twaze. Twazi mugeze ku marembo. Yego ko yego. Tugende. Werekeze. Yego mama. Yewe. Nuko rwose Imana iguhe umugisha. Urakoze gushima. Tadeyo. Njyewe nakubwiye ko nitwa Kevin. Witwa Kevin? Wahinduye amazina kubera amadeni? Ariko ubundi ayo mafaranga uvuga nkurimo amafaranga angahe? Niyo naye kubamo. Si ngombwa ko buri muntu wese amenya ko nkurimo amafaranga. Umutindo umuvura ijisho akari gukanurira. Ariko ubizi ko nzakugeza mu buyobozi. Uzajye mu buyobozi. Ariko wambaga kwito keza. Yanjye ariko ko ngashaka. Ndakubwiye ngo yewe nkurimo uzayakubaka 3. Nuko umbwiye. Sawa ntacyo ufatanye imvuye kurangwa n'umunaniro ubundi ntago wari kuncika ntiwari kuncika. Bantu uzambona. Uzambona ariko byore. Vuba mwisi. Uzambona cyane. Kugira ngo se ndakurenza aha ngaha. Ukuri kw'Imana rwose nta kutagize. Ndagushimiye. Ahubwo wari uri hafi kungeza mu rugo. Rwose nta kutagize rwose. Gahunda ni gahunda. Tugomba kureba tukabahuza, tukabicaza, ikibazo kigakemuka burundu. Umva rero. Nukuri ubwo nukuzakora ibishoboka byose. Tukareba uko twabigenza. Tadeyo uri hariya. Ntabwo yumva. Ntabwo yumva rwose. Ntabwo yumva rwose. Ndabizi bizakemuka burundu. Bizakemuka burundu. Bivuga ngo singire impungenge. Ntugire impungenge bizakemuka burundu. Urakoze cyane. Ngaho rero. Ngaho urabeho. Yego. Ngaho ugende ugereyo amahoro. Yego. Ngaho ugereyo amahoro. Inama yabwiye neza uzatambara mayo wese atansiyo nushinga sebaho iyo niyo revu ugezeho yo gusinda kuri oya manywa y'ihangu uwo mfiteho ikihe kibazo ugasinde Nyabarongo ko nasinza yanjye sinakwa ya rugaravu ngo uri inzoga nasinza yawe umva ko ari rugaravu nyine wowe urarangiye nkubwire rugaravu se ni uranera umugeri se urabashizaho